Hanyuma rero wari ugeze ku burwayi wafashwe utevirije ne? Nafashwe n'uburwayi fatwa n'igihe cyo kuva cyane ndava bikomeye za kugera igihe ngira ikibazo. Waravuga se utabyaye? Ntabwo nigeze mbyara. Wavuga icyo gihe wari ntabwo wari ufite umugabo, wari ukiri umukobwa. Umukobwa ukabona uravuye? Nkabona ndavuye nkamara nk'ukwezi numva birancanze ndangije ndavuga nti Mana bimeze ute ko nasenze Imana kuki bimeze gute. Ndangije njya kwa muganga, ngeze kwa muganga nibwo kwa muganga ba Imana irambwira ngo ningende kwa mwaka itariki 20 bazambaga. Ngezeho numva ngize icyo ndavuga nti Mana kuki utigeze ubimenyesha mbere. Wewe waravuga gusa bitera ikibazo kugeza ubwo bakubaza cyangwa hari n'ikindi? Oya, nari ngewe nta kibazo, ntabwo nari mbizi. Ahubwo kubera ko Imana buri isaha y'Imana yigeze ibintu byose bishyira ku murongo. Ndagenda ngeze kwa muganga arambwira ati tuzakubaga. Numva ngize ikibazo ndavuga ati Imana koko. Imana irambwira ati ntihumura, iyi niyo saha yawe yo gutabarwa. Bavuga bagiye kukubagira ubuhe burwayi? Bamiye ko bagiye kumbaga mfite ikibyimba mu nda. Noneho bamaze kumbaga umuganga aturuka sehashika hanze nyine araza aravuga ati wasenze Imana, ninasenze Imana. Arangira ambwira ati nta muntu ugira icyo upfa nawe, ndavuga ati ntawo. Arambwira ati none se ko nduzi uburwayi ufite bukomeye, ndavuga ninasenze Imana, imbwira ko ntazapfa, imbwira ko ku isaha ya saa cyenda izantabara. Ku isaha ya saa cyenda koko nk'uko Imana yari yabimbwiye, navuye mu mubiri ndataha, nagarutse ku munsi wa gatatu. Bamaze noneho ikintu barakibitse bakizanye mbona nakabwana k'ingurube. Noneho numva ngize ikibazo, numva ndahahamutse, numva ibintu birandenze. Donc no kuvuga ngo barakubaze mu nda bakuramo ikibwana k'ingurube. Bakuramo ikibwana k'ingurube. Mbese wowe mbere yuko bakubaga waricara gukumva umeze nk'utwite? Ntwite nyine kikandya mu nda. Nkahora mva nyine mfite ikibazo cyo kuva. Imana yantabariye nyine inkorera ibintu ntabasha kuvuga. Kuko ngiye gutangira ngo nabayeho gutya ntatangirira mu mizi. Twarara hano. Kuvuga ngo uburwayi bwarakuzengereje kugeza ubwo ushatse kwiyahura? Bwaranzengereje kugeza ubwo ushatse kwiyahura. Imana yo mu ijuru avuga ati hoya, ntabwo wiyahura narakuremeye ubugingo. Kuko njyewe uburwayi bwarandiye cyane, numva ubuzima ndabwanze, numva nanze n'abantu. Bigera ubwo bavuga ngo maha, kuko nitwa Nyirahabimana, baravuga ngo Nyirahabimana ntazigira ashyira uruhinja ku kibero nk'abandi babyeyi. Ubwo rero iby'abarozi simbyiringiye, kuko niringiye Uwiteka Nyir'igihugu cy'abera. Yego, ibyo ni ryo jambo njye naniyisaha nabwira uwanjye cyangwa nkabwira n'inshuti yanjye cyangwa nkabwira n'umuvandimwe wanjye. Imana niyo twubatseho, ntabwo twubatse ku muntu. Kandi niba aravuze ngo nzaguha umugabo izamuguha, turubu njye twashakanye mfite imyaka 45 nyine, kubera ko tutigeze twandikirwa n'ababyeyi cyangwa ngo tugenerwe n'ababyeyi, baratugeneye. Ariko kubera yuko ibiri kwiranga muntu ibyo ufata, ariko Imana iyo yavuze ngo nzakugirira neza, kugira neza, kandi yanarabibonye. Kuko nta muntu igituma irasa ikambwira ati mwana wanjye gutya, urarya cyangwa nturya, urabaho cyangwa ntubaho, mbega niyo niringiye njyewe. Iryo jambo ndarifite, nicaye ku isezerano rya nyiri ijambo. Yego, ku isezerano rya nyiri ijambo ko igihe n'igihe uzabona urubyaro. Ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nta kibazo na kimwe gihari. Natwe nuko turakomeye, turashima Nyagasani. Kuri screen zacu turi kumwe n'umubyeyi ugiye kutuganiriza, aratubwira byinshi bitandukanye. Ni muri bwa buhamya tujya dusangira. Turi Rusizi, ni mu ntara y'Iburengerazuba, ni mu murenge wa Kamembe, niho tugiye kuganira n'uno mubyeyi. Mama, uraho neza? Yego, turakomeye. Turashima Imana. Turashima Imana. Reba neza muri kamera. Turashima Imana. Turashima Imana ko yaturinde kandi ikatwongerera igihe cyo kubaho. Turashima Imana ko hari ibyo Imana yadukoreye. Turashima Imana ko yatwongereye igihe cyo kubaho.
turashima imana ko imana yakoze ibikomeye turashima imana ko njyewe utuvugana uyu mwanya imana yanyongera iminsi yo kubaho no kurama njyewe muri 2019 nafashwe n'uburwayi bukomeye kandi butunguranye nanjye ntari kumenya ariko kubera ko imana nifiteho umugambi nagiye kwa muganga ngezeho bambwira ko ngomba kubagwa numva birandenze ariko mbaza imana ndayibaza nti mana koko ibi bintu bingendekeye ute imana imbwira ko sorry turazakubigarukaho wowe ikintu ngiye kugusaba ni kimwe ugiye kuvuga ureba muri kamera sibyo urajya undeba nkubaze urajya udusubiza ibyo nkubajije sibyo ugiye kureba muri kamera neza gukuru kureba abadukurikiye numara kureba muri kamera wumve nibyo nkubaza siko bimeze siko yego amazina yawe yitwa nde Nyirahimana Virginie Virginie wavukiye muno murenge turi kuganiriramo mu karere ka Nyamasheke umurenge warangira nturanye na pariki ya Nyungwe Wakijijwe ufite imyaka ingahe cyangwa wabanje kuba mu byaha nawe nk'abandi bose wabanje kuba mu byaha igihe kiragera ndihana maze kwihana nibwo Imana yantabaye tangira kujya insura ikanganiriza ni nabwo nasenze Imana ndayibaza mbonye ibintu bindenze ndayibaza nti Imana bimeze gute ko nasenze Imana rwose nk'abameze ku musozi bimeze ariko uramuvuga butumwa Imana uvuga ubutumwa ariko ntabwo mvuga ubutumwa ariko ndasenga Imana yo mwe uvuga butumwa nagagira isoni ariko kundeba nawe byakonaniye none turaganira gute se muri ndi kureba muri ntuze muri kamera muri kamera okay gira muri kamera ucishemo nanyu ndebe ucishemo gutya gutya yego birakorohera birankundira ndabikora urabikora hanyuma rero wari ugeze ku burwayi wafashwe ute Virginie wafashwe n'uburwayi ufatwa n'igihe cyo kuva cyane ndava bikomeye nza kugera igihe ngira ikibazo waravuga se utabyaye ntabwo nigeze mbyara wavuga icyo gihe wari ntabwo wari ufite umugabo wari ukiri umukobwa ukabona uravuye nkabona ndavuye nkamara nk'ukwezi numva birancanze ndangije ndavuga nti Imana bimeze ute ko nasenze Imana kuki bimeze gute ndangije njya kwa muganga ngeze kwa muganga nibwo kwa muganga ba Imana irambwira ngo ningende kwa mwaka itariki 20 bazambaga ngezeho numva ngize icyo ndavuga nti Imana kuki utigeze ubimenyesha mbere wewe waravuga gusa bitera ikibazo kugeza ubwo bakubaza cyangwa hari n'ikindi oyana ngewe nta kibazo ntabwo nari imbizi ahubwo kubera ko Imana buri isaha y'Imana yigeze ibintu byose bishyira ku murongo ndagenda ngeze kwa muganga arambwira ati tuzakubaga numva ngize ikibazo ndavuga ati Imana koko Imana irambwira ati ntihumura iyi niyo saha yawe yo gutabarwa bavuga bagiye kukubagira ubuhe burwayi bamye ko agiye kumbaga afite ikibyimba mu nda noneho bamaze kumbaga umuganga aturuka sehashika hanze nyine araza aravuga ati wasenze Imana ninasenze Imana arangira ambwira ati nta muntu ugira icyo upfa nawe ndavuga ati ntawo arambwira ati none se ko nduzi uburwayi ufite bukomeye ndavuga ninasenze Imana imbwira ko ntazapfa imbwira ko ku isaha ya saa cyenda izantabara ku isaha saa cyenda koko nk'uko Imana yari yabimbwiye navuye mu mubiri ndataha nagarutse ku munsi wa gatatu bamaze noneho ikintu barakibitse bakizanye mbona nakabwana k'ingurube noneho numva ngize ikibazo numva ndahahamutse numva ibintu birandenze barakubaze mu nda bakuramo ikibwana cy'ingurube mbere y'uko bakubaga waricaraga ukumva umeze nk'utwite nyine kikanjya mu nda ahora mva nyine ifite ikibazo cyo kuva ndangije noneho bakikinkuramo ubwo nararwaye cyane bikomeye ntagira uwo kundenya ntagira uwo kuntabara Imana ikajya yohereza abakozi b'Imana bakaza kunsura birangiye n'amafaranga yo kwa muganga ndayabura ariko Imana ikoresha abantu batandukanye kubera ko yari yambwiye ko izanyiyereka ku iyo saha irangije
bara abantu bantangira amafaranga bantangira amafaranga ageze mu 1900 nabirindwe n'amafaranga 15 mva kwa muganga ndi muri code nta umuntu wigeza nta mbega nyine ni imana yagiye inkoresha yagiye ikoresha abantu bakansura bakangaburira mbega bakankoreraho ibintu bikomeye imana ikambwira iti humura nzabana nawe ikambwira ati humura nzakugaburira ikambwira ibintu bikomeye nyine nange nkabibona nyine nkabona mbega ko imana ari mfite mu mugambi mbona nyine ibintu birakunze namaze umwaka n'igice ndi muri code ncumbitse ahantu nabo baranyanga ntigeze banyishyuza amafaranga ariko nabayeho imana irantabara kubaga icyo kintu wabanye nacyo giye kingana kimunda batarakuba imyaka menya 18 ee nari nkimara imyaka 18 kuko nahoraga mvuba buri munsi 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 ntarya ari ubwo buzima mbayemo hanyuma se imva n'imvano yabyo waje kumenya ari iyi waje kumenya inkomoko y'icyo kintu ari ikirozi cyari ikirozi ndangije ndabwo mbimaze gukira ndasenga ndayitiriza imana yo kabyara umuhungu n'umukobwa ndayihamya kuko narayibonye irangije ndasenga imumugabo mugabo turabana nta kibazo nigeze ngirana nawe na n'uyu munsi turacyari kumwe yaramenye amateka yawe yahashize kwegeze ibyo byegeze bikubaho tumaze kubana kubekise banze kubimubwira mu gitereta yarabizi kuko twari dutuye hano mu murenge wa Kabimbe twese yarabizi turabana tumaze kubana ubwo ngirirwa ubuntu n'Imana Imana ikomeza kuba mu ruhande rwangira ntabara niyo mpamvu ngiye nakwizeza abantu yuko ijambo Imana yavuze irarisohoza kuko yambwiraga ngo nzaguha umugabo kambwira ngo nzaguha umugabo nkabona nta hantu byanyura nkabona ari ibintu bikomeye kuko nifite ubwo burwayi ntacyo nshoboye gukora ndangije Imana iramuma turi kumwe ubwo niyo mpamvu nabwira abantu Imana yahaye isezerano cyangwa ikakubwira ko izagutabarika kugira neza izabikora kuko igirinda ijambo ryayo ikarisohoza mbo irindi jambo nongera gusubizaho mu kwezi kwa mbere kwa 2021 narongeye ngira ikibazo cy'uburwayi ndi kumwe n'umugabo njya kwa muganga basanga afite ikibazo kuri nyababyeyi barayibaga bamaze kuyibaga numva birakomenda avuga ati si ubu umugabo noneho turahita dushwana birahita birangira burundu ariko kubera Imana yavuze ijambo rikomeye kubera ko yavuze ngo nzagushyigikira barambaga turi kumwe bakuraho uburwayi nari mfite biba ngombwa yuko bira ko tutagomba kubana kubera bari bambase bira ko mutagomba kubana abaganga bariko bamubwira Imana yo mwijira mwihanganisha kuva babana n'umugabo mufitanye umwana ntago turabyara ntago turagiye twenda cyategereje ngahe Virginie abaganga barakubaga babwira umugabo wawe ko batamutagomeza kubana kubera ubwo burwayi butarakira nyine Imana irazansura irankiza uburwayi burakira uburwayi burakira maze gukira ikintu mpamya y'Imana nkanayishimira buriya iyo yavuze ngo nzakurindira kurinda iyo yavuze ngo uzabaho ubaho iyo yavuze ngo nzakugaburira irakugaburira Imana ijambo yakuvuzeho irarisohoza ejo buni muri iyi minsi tuvuyemo ubwo bambaga 2021 barambwira ati ariko nubwo tukubaze Imana niguha urubyaro uzabyara kuko nta kibazo ufite barambwira ati akabyimba gato ufite mu nda nawe ukazatuma utabyara noneho mbaho muri ubwo buzima twiberaho muri ubwo buzima ntuje ejo bundi muri iyi minsi itambutse Mana irambwira ati ngiye gusura ndavuga nti ngiye kunsura kuko burije kunsura nkuyeho urupfu rwihuse nkuyeho n'ibitaro byihuse irangije irambwira ati nta n'icyuma kizasubira mu nda yawe irangije kuwa gatandatu w'uku kwezi kushije ngiye kumva numva mu nda yanjye harahindutse numva ibintu birahindutse ndavuga nti si ibintu bingendekeye gute Mana irambwira ati cya kibyimba cyari mu nda yawe nacyo nakimenye irakimena imaze kukimena ndarwara nayimaze igihe nararwariye mu nzu ariko kubera ko yitwa Imana kandi ko yitwa ishobora byose yarakimennye ndakira
Imana ikoresha abantu bampa imiti, bangurira imiti, ubu gutyo umunsi ndi muzima, ubundi ko mandi gushima Imana kubera yuko noneho ndi muzima narya nanagenda numva nta kibazo afite mu nda yanjye nkoramo numva nta kibazo ariko mina afataga gutya nakana nka cyumba kiri mu nda kimeze gutya ariko uyu munsi cyaramenetse cyashije mu nda nta kikirimo ubwo rero ibintu Imana yankoreye ibintu Imana yankoreye Imana umuntu wese wiringiye Imana ntago azakorwa n'isoni kandi ikindi cyakabiri Imana yo mwiju niba arakubwiye ijambo izarisohoze niba arakubwiye ngo nzaguhumuga bizamugo Nimba arakubwiye ngo nzaguhura ubyari za rugo nimba yaravuze ngo nzaguha inzu yo kuba mizayigo umuntu wese nshishikariza agomba kubaha Imana kubera ko Imana ifite ijambo ubu muri uyu mwanya duhagaze ndi mu nyongezo y'Uwiteka nabaye ha abantu batabishaka mbaho abarozi batabishaka mbaho mbega mu buryo bukomeye uyu munsi ndi gushima Imana urabona aho ngeze nk'uyu mwanya magaze gutya nta mwana afite ariko nizera ko ishobora byose imyaka ingahe te 45 45 ufite umudamu umugabo sori ujya wizera ko uzabona urubyaro iyi ndabyizeye da teranya n'umugabo wenda akaba haboneka umwuka mubi oya nta kibazo nta kibazo akibaza rero ibyo byose tubwiye akumva ko waciye mu buzima butaba ari bwiza mikurire yawe yabaye iyihe kuva mu bwana bwawe Imikurire yanjye yabaye iyo kubaho mu mana gusa yabaye iyo kuba shyigikiwe n'Imana ndashyigikiwe n'umwana w'umuntu kubera ko nyine nakoshyigikiwe n'umwana w'umuntu yisamba narakuye simba nkiriho ariko kubera Imana yashyigikiye ikambera ku rugamba na n'uyu munsi mpagaze mu ijambo ryayo kubera yuko impamvu ngo mpagaze mu ijambo ryayo naciye mu bintu bikomeye naciye mu mifatangwe myinshi ariko kubera Imana avuze ngo nzabaho n'uyu munsi ndiho kubera Imana ntabo ngira nta n'imiryango ngira nta n'abavandimwe ngira ubwo rero niyo mpamvu nizera Imana ko ariyo ishobora byose n'undi wese wumva ko yabacitse intege cyangwa akaba yumva ko mbega kubaho kwe ntako kurahari kubera ko Imana yamubuze ijambo rikomeye ufite ubuhamya bwiza gafasha abantu ariko niba ari ubwoba uri kutubwira nabi niba ari ubwoba simbiza uri kunyira ntabwo uri kuduha neza urumuka ibyuma byagiye binyuramo ni byinshi noneho bikantwara ubwonko niyo mpamvu ntabwo ari ubwoba se nagira ubwoba nanyuze mu bantu batandukanye kuvuga ngo uvuka wamenye ubwenge ntababyeyi ubona muri kumwe ubwenge uri he namenye ubwenge ndi nyamasheke iwacu baga ku gasozi nabaye ngiyemo bambumba mu baturanyi ko nibo baturanyi abaturanyi nibo bagiye baturera mfite gasaza kanjye kamwe gusa bahaga amateka yuko se ababyeyi banyu byagenze bite kuba badahari nta kintu bababwiraga babwiye ati mama yapfuye 94 papa wanjye rero we ntabwo nzi urupfu yapfuye kubera yuko twari twararongutanye twabanje kuba muri za gikongoro tuvayo tugaruka iwacu tumaze kugera iwacu tubura epfo na ruguru tujye nk'uko ejo nkarara hano ejo nkarara hano ejo nkarara hano ubwo buzima twabayemo none ubigize wumbonye bincanze nyine bonye imibereho ibaye ntayo mbuze uko ngira ndavuga atereka nigira Rusizi ngeze Rusizi rero Rusizi nta muje kuhareba nta mufamili uhari nta famiye nta muryango nta muvandimwe usiye ko nageze nyine nkabona inshuti arizo zizaba ngaba nyine nubwo buryo najemo noneho kubera ibyuma byinshi byagiye bintwara ubwenge iyo mpamba numva ameze nk'umuntu waturumbuka nkagenda kubera ko ibyuma byambayeho byinshi bambaza ishuri nke kuko niyo mpamvu ntago ari ubwoba ahubwo nicyo kibazo mfite nicyo kibazo ufite kuko rero muvuka mutyo mugasanga iwanyu bagiye gutyo ntago babwiye bati wenda iyi sambu yari iyo mu rugo iwanyu ni hano bari batuye nta wabibabwiye sambu twari dufite kari gatoya iyi kari gatoya ni ukuvuga ngo ako gasambu niko musaza wanjye arimo ni gatoya cyane ko ntikatunga abantu babiri
Tungabantu babiri virgine uri kwa kuce mu buzima bugoye cyane ukomeye cyane ukomeye cyane iyo mpamvu muvande byo wiringira imana singuze nange nunze ariko imana nishobora byose mugabanye no kutamunye umusore ee nukuri ni igitanga nitanga gaciro imana ni igitanga gaciro nta mwana w'umuntu waguha gaciro keretse imana ishobora byose nitanga n'agaciro ubwo buzima bugoye bumeze butyo wumva uzashaka umugabo utatubeshye nyine nkirwaye numvaga narapfuye byararangiye ariko imana imaze kumbwira ngo ngiye kuguha umugabo nyine hise numva ko ifite umugambi urenze kubera yuko yikubwiye ijambo iranarisohoza ubwo rero nahise numva ko nyine ijambo imbwira ishyigikiye kandi ibyo imbwira byose ndabibona imbwira byose ndabibona yaranamumpaye uko adahari ngabo ntago ajya abigiraho ikibazo ntacyo pe ntacyo aravuga ati imana ntibishaka izamuduha umwana kubera yuko n'abatari wowe barabyara ariko kubera abarozi hari ikibazo cy'abarozi ariko nizera ko imana n'abarozi igiye bakuraho kubera ko n'abarozi igiye batesha agaciro imigambi y'abarozi ntago ariyo y'imana ubwo rero iby'abarozi simbyiringiye ko niringiye uwiteka nyir'igihugu cy'abera yego ibyo ni ryo jambo njye nanisaha nabwira uwanjye cyangwa nkabwira n'inshuti yanjye cyangwa nkabwira n'umuvandimwe wanjye imana niyo twubatseho ntabwo twubatse ku muntu kandi niba yaravuze ngo nzaguha umugabo izamuguha turubu njye twashaka gifite imyaka ifite 45 nyine kubera ko tutigeze twandikirwa n'ababyeyi cyangwa ngo tugenerwe n'ababyeyi baratugeneye ariko kubera yuko ibiri kwiranga muntu ibyo ufata ariko imana iyo yavuze ngo nzakugirira neza kugira neza kandi yanarabibonye kuko nta muntu igituma irasa ikambwira ati mwana wanjye gutya urarya cyangwa nturya urabaho cyangwa ntubaho mbega niyo niringiye njyewe iryo jambo ndarifite ndarifite nicaye ku isezerano rya nyiri jambo yego isezerano rya nyiri jambo ko igihe ni igihe uzabona urubyaro kandi icya mbere cyo ni uko nifuza ko izampa n'ubugingo kubera ko narayikoreye suwe na n'ubu ndacyari gukora kandi ibiki ibintu bijya bikugora iyo ubitekereje wabaye mu buzima byakubayeho mu buzima ni ibiki bijya bikugora ibintu bijya bingora nk'ubu urabona hano tuba tuba muri kode ikindi cya kabiri n'imibereho igiducanga mugabanye nawe ntagira teresi nyine yamubyaye ngo yaramubyaye ahita yishwe n'iya nyuma mugabanye nawe nta teresi agira nta miryango agira nta epfo na haruguru ariko tujya tugorwa n'iki no kubura amafaranga yo kwishyura inzu n'imibereho ikaducanga ariko kubera ko mfite imana ndizera hano twishyura 7 uyu muryango ishya 7 ariko hari igihe mujya mubura amafaranga y'inzu neza ubu maze igihe ndwaye ndyamye maze ukwezi n'igice ndwaye mugabanye nawe bari yagiye gucyana abantu bari kurwana bamutema kino ubwo rero twari tumaze iminsi nyine twiyicariye gucya ariko kubera ko dufite umurengezi dufite imana yacu njye nizera ko ibintu byose ijya ibikora kuko ushobora gukoresha umuntu ikaba yavuga ati ndakugirira neza akangirira neza cyangwa se akanavuga ati ndakugaburira ubu ngubu abantu bagiye bangurira imiti muri ubwo buzima nabyaye n'ingobyi ejo muri icyo kishwanya kivamo hari uyu mubyeyi uri mu mayivani niwe wakuha ubuhamya bwanjye uko arakibonye ubwo rero bakajya bangurira imiti abantu bakabangurira nk'imiti 15,000 kuko nta mitiweli nari mfite ubwo nyine mbura icyo nkora n'umugabanye n'umuntu w'umukene nuko ubwo nyine tubaho muri ubwo buzima nuko imana ijya itubeshaho ikatugaburira ikambwira ati mwana wanjye tuza wihangane n'ibyo uzakurengera nuko nanjye ngasenga imana nkayibwira nti imana nta wundi muntu wo kundenya n'undi muntu wo kuntabara ni wowe nuko niringiye imana
kuri rero niyo mpamvu nawe igomba kugushyigikira kubera kuba wayubashye ukajya kuyikorera nta kiguzi uri bubone ku myaka yawe utegereje urubyaro cyangwa se umugabo aho kugira ngo ubone ibyo ngibyo uratwita indutazo wayiguteye urangije ubyara ingurubi kana kingurube mu bandi kibiro bine n'igice nagi hari igihungu none kibyari barambaga nyine bakintura mu baganga babisobanuye bate nyine bara abaganga bara kinyeretse mvuye muri koma maze minsi 3 barambira ati komeza usenge imana ko bambwiye barambira ati kumusenge imana kuko bari bagwaye igihe cyo kupfa ariko imana ikongera iminsi yo kuramo bakinyeretse nyine nanye ngiri ha mu karite y'ubwoba numva nyine ngize ibibazo birebere ariko ndavuga ati kubera ko imana nyifite mu mugambi nayizambesha ntago nzo bagishyize kuko barakinyeretse bamaze kukinyereka bagicisha no kuri WhatsApp baragifotora barangijeho baravuga ati tegereza imana izakurengera ejo wi naho bambaga iyo nyababyeyi na hanze baraba b'inzobere nibo bambaze kuko nta muntu ari kumbaga nta muntu ari kubishobora ubwo urumva n'imana igenda inkorera iki ibitangaza soza w'ikiganiro cyacu kuko cyabaye kigufi nzi ko wenda turaza kujyana ikiganiro kirekire bitewe n'uko nari numvise inkuru numva ntago isanzwe twabiciyemo kuko narwaye amezi 6 ntazi uburwayi ifite imana yo mu ijuru ihagurutse umuntu gukira byo araza amaze kuhagera aravuga ati mwiri toro uko ngenda umwa ADPR aravuga ati mwiyi paruwasi harimo umudamu ufite ikibazo cy'uburwayi nda baraza bamaze kuhagera baza kuntura mu rugo kuko nimaze amezi 6 naratukuye ibaza umukobwa w'ibiro 70 nkajya ku biro 25 ahageze arasenga amaze gusenga aravuga ati rambura ikiganza cy'iburyo ndakirambura aravuga ati dore wowe dayimoni yarakuzengereje bagwaye igihe cyo kubaho ariko imana uyu mwanya iravuze ngo baho arambwira ati zenguruka mu rusengero ndaruzenguruka arangije aravuga ati ababyeyi babiri barimo umwuka w'imana nibafata uyu mudamu umukobwa umwe afata mu mugongo undi afata mu nda aravuga ati nimusenga arangije aravuga ati 1 2 3 tisimbuka simbukira imana ndayisimbukira amaze kuyisimbukira ndangije aravuga ati genda wambura imyenda wambaye kuko nahoraga ntibinze ndi kuva mbo arangije ndasimbuka amaze gusimbuka arambwira ati genda uzane igitambo kijye mu nzu y'imana cy'amaraso yakuvagamo ndagenda ndakizana amaze kukizana agenzana urukwavu ngushyira mu nzu y'imana amaze kurushyira mu nzu y'imana arambwira ati taha ntuzongere kuva ukundi mbo ndataha amaze gutangeze mu rugo ubundi yonda ntumva nta kibazo afite ntumva nakize yesi nongera kuva none maze kongera kumva ntari kuva ndavuga nti nakize nta kibazo noneho hashijemo ntangira kujya nkajya ndya ubuki nkanurya n'agakombe k'imboga kugira ngo nongere kugarura ubuzima kuko nari naratukuye narabaye ukundi kuntu ndakira amaze gukira numva nongeye kugarura ubwenge abarozi ntago bigize batuza bamaze kudatuza nibwo nahise nongera numva noneho bwa burwayi burongeye buragarutse maze andi mezi 6 uburwayi burongera buragaruka uburwayi bugarutse nibwo nahise fata icyemezo ndavuga nti ngiye kwiyahura Imana irambwiye ati uri kwiyahura ko nakuremeye ubugingo nakuremeye kwiyahura sigaho kwiyahura mbo noneho ndangije ndabyuka ndavuga ati reka njye kureba abakozi b'Imana dufatanye gusenga kuko ngiye byancanze noneho ndangije ndasenga maze gusenga Imana irambwiye ati ku gihe cyawe ku iherezo ryawe nzagutabara bagwaye igihe cyo kubaho dore n'igare ryari ryihuse ariko igare ndikuyeho n'urupfu ndukuyeho igihe cyo kubaho kiraje nibwo noneho nongeye fatwa n'ubwo burwayi natanze mbere
ndwara n'ubunda ndi meza 6 aribwo Imana yisimbira ngo ihu tujye kwa muganga ngo utabare kuko urupfu rwari rwashe ye noneho rero ubwo ngubwo niho Imana yantabariye nyine inkorera ibintu ntabasha kuvuga kuko ngiye gutangira ngo nabayeho gutya ntatangirira mu mizi twarara hano ngo urwaye bwarakuzengereje kugeza ubwo ushatse kwiyahura garanzengereje kugeza ubwo ushatse kwiyahura Imana yo mwijira avuga ati hoya ntabwo wiyahura narakuremeye ubugingo kuko ngiyewe uburwayi bwarandiye cyane numva ubuzima ndabwanze numva nanze n'abantu bigera ubwo bavuga ngo maha kuko nitwa Nyirahabimana baravuga ngo Nyirahabimana ntazigira ashyira umwa uruhinja ku kibero nk'abandi babyeyi tukufite aho twamushyize numva ngize umubabaro cyane ndavuga nti koko ko nta cyaha nakoze nta muntu nakoreye icyaha ni igiki kimbayeho koko ariko ku Imana kubera ko Imana yavuze ngo nzakugirira neza irambwa ati utujye kwa muganga ibyo baruzi mbitesheje agaciro abavuga se ko utazakikira na warubazi warabumvaga imiryango mvukamo ni imiryango mvukamo yo muri famiye nyene aho papa wanjye avuka ubwo rero urumva jyewe ni ibintu Imana yankoreye ni byinshi ibintu nanyizemo ni ibintu bikomeye kandi Imana yo mwijuru yo kabyara umuhungu n'umukobwa njya numva nyikunze kubera ko ibyo yankoreye ni byinshi yanyongera igihe cyo kuba nyongerera kurama kandi ikindi cya kabiri buri abantu b'impfubyi tubaho batabishaka ariko tukabaho kubera Imana mbere y'ubwo buzima bwose rero kongiye kuguha umwanya utubwire wambwiye ngo tutubwiye ibyawe byose twarara ahangaha ariko ugiye kugerageza nk'iminota nka 20 nta kintu ndakubaza noneho ugiye kutubwira ubwo buzima bwose utangirire hasi utubwire byose ibyo by'urwa bwo twabivuyeho tugiye kurana noneho iyo mibereho ko watubwiye utumbwiye na vangaha rwose nazahave ejo mu gitondo utangira kujya mbere nagiye gutangira hasi nyine nge mama yapfuye mfite imyaka 11 noneho asigira umwana w'imyaka 7 maze kunsigira umwana w'imyaka 7 tubaho mu buzima w'inzara turya tubura uwaturengera tubura uwadutabara turangije ndavuga nti noneho ibintu birakaze umwana aragenda arwara indwara yo mu mutwe amaze kurwara indwara yo mu mutwe ubundi rero arasara akajya yirirwa yiruka ku musozi nkavuga ati mana ubu ngubu ubuzima ko buncanze ndabigenza ute nanjye ntishoboye ndangije umwana amaze amezi 6 ubwo nari ndi gukura nigira mu myaka 15 umwana amaze gukira iyo ndwara yo mu mutwe ubundi rero ntangira kujya ngenda ngasabiriza icyo kurya mana we ntangira kujya ngenda ngasabiriza ibyo kurya kugira ngo mbone icyo umwana arya nanjye cyo kurya noneho abantu bakajya batugaburira ibiguri by'amateke tukajya kubitoragura nyine mu ngarane ahantu babimenaga tukabirya twamara kubirya ubundi rero tukavuga ati mana kuko ubuzima tuzawamo bigenze ute noneho mbonye umwana amaze gukira nibwo Imana ihagurutse umuntu ahantu bita mu Gatare araza amaze kuza ageze mu rugo azabaririza aravuga ati ahantu hari abana bitwa gutya na gutya ni hehe atugezeho asengera wa mwana umwana atakambaza ngo mama wacu ari hehe nanjye umwana muri kintu mubwira muri cyo musubiza ndaceceka maze guceceka umwana ati mbwira aho mama ari ndamubwira ati mama ntawo dufite numva birancanze numva ngize umubabaro muremure ndangije ubwo ngubwo turi nyine muri kintu nkora turigendera abasirikare baza kuzatureba bamaze kuza kutureba ubundi rero abasirikare baraduheka batujyana aho mama yavukaga tuhageze nyogokuru byara mama baravuze ngo ntago ngo yabonye ngo umurambo w'umwana we ngorone ngagiye gukora ngo imirambo yahuzukuru numva ngize umubabaro numva ngize ikibazo gikomeye ndavuga ati mana ubuzima ko buncanze ndabigenza gute tuhageze bashaka kutujyana mu bintu byo guterekera ngo
badushyire mu bintu ntazi iyo biva n'iyo bijya ndavuga ati reka data twego nago tujya mu bintu byo guterekera kubera ko twego nago tuvuka muri uyu muryango baba baravuze ngo nitumanuke ngo dusire ngo iyo twavuye twari tumaze imyaka ibiri noneho tuva aho ngaho umwana musiga kwa nyogokuru ndavuga ati reka nsubireyo ngezeho nsanga karima kacu baragafashe n'inzu barayisenya bamaze kuyisenya ubundi rero ndavuga mpita ninjira mu buyobozi kurega ndega mfite imyaka 17 mani umuntu ujya kumvuganira umuntu uze mu buyobozi turaburana tumaze kuburana nibwo watu wari wadutwara ibyacu baramufunga bamufunze abagore bakadata baravuga ngo ngiye ngo ngiyewe ngo bazanyica ngo kubera yuko ngo ngiye kubafungishiriza umugabo birangiye baravuga ngo ni nyabingi ngo zimbamo ngo bazanyica urubozo ndangije ubwo nyine mbura uko migeze ubuyobozi nibwo bavugaga ubuyobozi baravuga ati aba bana ko ari imfubyi aba bana bakaba batagira uwo kubarengera kubera iki wowe wafashe ibintu by'abana ukabifata uko wiboneye wabitewe n'iki noneho umusaza nawe aravuga ati ngiye naga ari njyewe n'abagore banjye babifashe nibwo bamubwiraga ati nese abagore bawe ntago ari wowe ubategeka arangije ubundi rero baramurekura bamaze kumurekura aragenda twubakira akazu gatoya k'icyumba na salo akazu noneho nibwo najyaga kura musazanye tukabamo noneho tukajya tujyamo nyine hata hadakina tukarara mu nzu idakinze noneho nijoro tukaboroga twakumva nyine ibintu bikomye tukaboroga tukavuga ati se mana kuko none bazatwicira mu nzu noneho birangiye nibwo ubuyobozi bwazaga buratujyana abayobozi baradutunga bamaze kudutunga igihe kigeze Imana ku buyobozi nibwo abayobozi batujyanaga bamaze kutujyana baradutunga bamaze kudutunga bakajya baduha ibiryo by'imfubyi tukareba bakadutekera nyine abantu bakadutekera noneho birangiye umwana nawe abamaze gukura nanjye mba ntangiye gukura ndagira nshaka umugabo ku myaka 16 Umugabo ku myaka 16 uyu muri kumwe n'uwa kabiri shati umugabo w'imyaka 16 umugabo turabana tumaze kubana yari yarafite umugore basezeranye nanjye ntabizi arangije Imana iraza intumaho umuntu irambwira ngo umugabo ufitiye umugabo ufite umugore amarira yageze ku Mana ugiye guhangana n'Imana mu kibuga ndangije umugabo nahise numvira umwuka umugabo ndamureka maze kumureka nigira mu byo gusenga twatumanye imyaka 2 n'amezi 6 noneho nigira mu byo gusenga maze gusenga ni nabwo nahise ninjira no muri ADPR ndase ubwo mbere nasengeraga mu baporo ndi muri sarisukuru noneho ndangije gusenga ninjira mu Mana neza mbye noneho itorero riradufasha abasike nabo baraza baratwubakira baje gufasha nyine abana bakajya badupangira n'ibyo kurya noneho maze kudupangira n'ibyo kurya bakajya bamaze no kutwubakira igihe kiragera nyine tuba turakuze tugeze nubwo kwihingira tugeze nubwo twigaburira tugeze nubwo none nta muducira mu maso cyangwa ducona gusa birangiye rero ubwo maze kwinjira mu byo gusenga ninjiramo wese none n'Imana itangira kugira isura nkagenda nkajya gusengera abantu bafashwe n'abadayimoni nkajya gusengera abantu bahuye n'ikibazo cy'uburwayi iyo mirimo nkayikora ngeze Imana impa n'umurimo wo gusengera mu itorero nkasenga nta kibazo Imana iramfatira neza Imana irangije iravuga ati bana banjye nzabagirira neza baranatwambika dutangira natwe kujya mu buzima bwo kurya ku mavuta kurya no kudushyimbo turangiye Imana rero kubera ko birangiye musaza wanjye barakoze ndamusabira ndanamushyingiza maze kumusaba maze kumushyingiza
niho burwayi bwa kazi kuri nge bwa wundi navuze ye none ndangije rero nibwo nahise nzina Rusizi ariko nageze ni Rusizi uburwayi bwaranjambije nje gushaka umuntu wamvura kuko umuntu ari yampamagaye Kigali arambwira ati nakonye uburwayi ufite nzino nje gushakisha umuntu mvura noneho ngeze ino nje gushaka umuntu mvura Imana irambwira ngo nje dogiteri inange muganga ninge usakuvura nuko ndangije nibwo Imana nyine yahise inkorera ibyo bintu byose nibwo Imana yahise inkorera ibyo bintu byose barambaga bankorera ibishoboka baranyitaho Imana ikoresha ababyeyi Imana ikoresha abantu batandukanye inkorera ibintu bikomeye gutyo ariko ubuzima no gutwabaye nize kwambara umwenda w'igitenge ufite 25 yanjye umugabo yaranguriraga umwenda nkambwa nti nguri utujipo ko nari umwana mbwa nti nguri akajipo ariko nize kwambara igitenge ufite 25 ntikuriye cyangwa se mbega n'ubwo buzima nanyuzemo tenye nuko nize kwambara igitenge ubwo rero niyo mibereho ariko igirinda ijambo ryayo ikarisohoza mu buzima ni iki kindi cyakikugora mibereho ikintu cyakingora nta kazi ngira nta mibereho kandi ndi n'ikimuga urumva ni ikimuga ni ukuvuga ngo iyo ngiye guhinga biramvuna ariko nkavuga uko mbigenza nkabikora kuko nta yindi mibereho ubwo rero noneho n'ikindi mbega ibintu bimvuna ni byinshi ariko kubera Imana ariyo niringiye ari nayo mpagazeho ari naryo jambo nubatseho ndayiringira kuko ibyo yankore ni birarenze ibyo yankore ni ibintu bikomeye intambukije imve eshatu narazitambutse ndanabyibonera n'amaso yanjye ubwo ibyo yankoze ni byinshi Imana ishimwe kandi ishobora byose tugushimire urakoze cyane kandi tukwihanganishe muri ubwo buzima ubayemo komeze dutegereze Imana kandi tunasenge urakoze shimye Imana yuko ngomba gutegereza muri ubu buzima turimo kandi shimye Imana yuko n'ukuri ibyo yakoze byari bikomeye tuyiragije ibiri imbere kandi ikindi cya kabiri nongeraho ni ukubera yuko ijambo yavuze irarisohoza niba yarakubwiye ngo nzakugira neza izakugira neza niba yarakubwiye ngo nzaguha umugabo izamuguha niba yaravuze ngo nzaguha urubyaro izarugoha ibyo yakoze turabishimiye kubera ko ishobora byose Okay, sawa murakoze namwe abadukurikiye ndabashimiye adushimiye na Virginie kandi tumwihanganisha Virginie ugira telefone reka nshimire abadukurikiye mwese abarateze amatwi kino kiganiro n'abakiganiro mwese murakireba igasa ni abahire cyane murakoze